kuri twebwe cyangwa rusesa bagina nk'umunyarwanda abenshi bari basanzwe bazi ariko cyane mu minsi myaka ishize atarabaye hano babaye hanze kurusha ubundi ni ikibazo cyoroshye nta n'ubwo turi ahantu aho umuntu ashobora gukora ikintu cyiza kikamuha izina izina rimuhaye ni rikaba ari ryiza hari n'ushobora gukora ikibi nawe bimuha izina ribi ariko iryo zina rikamenyekana hari irimenyekana ku kintu kizima hari irimenyekana izina ku kintu kibi byose biramenyekana ku isi hose bakamenya umuntu yaba ari ruharwa mu gukora nabi yaba yarakoze neza bose baramenyekana hari ubwo rero ikibazo kiba ari uko gusa noneho abantu bashoboye gusesengura bakavuga ngo ariko ibi byiza bamuvuga yamenyekaniyeho nibyo koko uyu se bavuga nabi izina rikamenyekana niko byagenze koko ikibazo cya Rusesabagina rero ntabwo ari Rusesabagina we nk'uko yicaye hariya afunze muri Rusesabagina harimo ibindi bikubiyemo byinshi bitari Rusesabagina icyo mbivugira ni iki ari ibintu bibiri numva abanyarwanda cyangwa n'abandi bose bakwiye gusobanukirwa hari navuga ko ni ibintu bitatu ibibazo bitatu nshaka kuvugaho icya mbere ni Rusesabagina witiriwe ibintu impaka zabaye ndende byaba ari byo byaba atari byo iby'uko ngo yakirira abantu mu gihe cya mateka yacu mabi ashize akije abantu muri mirekorine ni iki byo biragenda bimuha izina ko ari igitangaza ndetse akina n'amafilimu ajyanye nabyo ibyo bifite amateka yabyo hari abari bari muri iyo hoteli bavuga yakirijemo abantu bakiriho n'ubu ngubu benshi ubwo babyivugira cyangwa hari na minwari icyo gihe nayo bazayibaza ari ibyo avuga ari ibyo wenda ntibanababajije abo ngabo hahisemo abantu baza bamuha izina bamugira ariko ibyo ntabwo ndi bubitinde kuko nta n'ubwo ari bikunze kuntwarira umwanya yaba yarigize igitangaza cyangwa abantu barakimugize bitari byo iyo ni indi debate ariko irahari mu buzima bwe hari icyo ngicyo gifite uko cyasobanuka ubwacyo ndetse kuri ibyo ngibyo byo ni ukuvuga ko nta najya no muri iyo debate nuko ibyabaye wenda bamwitirira ibitari byo ni bibi ariko nta n'ubwo ari icyaha twashinga urubanza mu nkiko ngo tujye kuburana ibyo rwose ntabwo bintwarira umwanya agiye ibyo bizagira igihe cyabyo nyine buhoro buhoro bizajya bisobanuka icya kabiri ubuzima bundi bwa kabiri yaba yarubakiye kuri ibyo ngibyo bya mbere byiza na bamuhaye ritari ryo yaba ari abandi bamushutse yaba ari we wishutse byaba ari byose hamwe bikubiye hamwe kuba abantu baramugize igitangaza akabyemera nabo bari bafite ibindi bagamije birenze n'uyu muntu hanyuma bikaza guhinduka ikindi kintu kivuze iki kivuze ngo noneho abaye umuntu ushaka no guhindura ubuzima bw'igihugu kuva icyo gihe kugera aho bugeze ubu ngubu umuyobozi w'ibyo bikorwa bigomba gukorwa kugira ngo iki gihugu kigure amahoro ndetse kigane aho Rusesabagina gishaka cyangwa aho abamukoresha bagishaka ku kigi kuko hagomba kuba harimo ibyo gukoreshwa nta gushidikanya nyakubahwa perezida just a moment aho ngaho rero niho hari ipfundo none
ibyo yakoze bari mitwe y'abantu barwanya igihugu hirya no hino mu karere babiburayi mu Bubiligi mu Faransa muri Amerika b'abanyarwanda bafatanyije n'abanyamahanga aho batuye babafasha bashyigikiye ibyo birebire none aho rero niho kibazo kiri cya mbere ko muri iyo mitwe igirira nabi abanyarwanda bafite icyo bagamije bashobora kuba banavuga ko icyo bagamije ari cyiza ari uguhindura bavuga ko u Rwanda rutameze neza bashaka kurugira neza ariko ubwo buryo bakoresha banyuramo barica abantu hari yitwa FLN murayizi hari yabaye ibintu bya MRSD nabyo hari ubu kimwe kibi kindi cyangwa bikaba byose hamwe akitwa ko ari umuyobozi wabyo akitirirwa ibikorwa by'iyo mitwe kandi akanabyigamba abantu bicwa muri Nyaruguru bicwa muri Nyamagabe bicwa hehe muri hariya amashyamba ya Nyungwe batuye iruhande n'aba bikaturuka mu Burundi bikinjira mu Rwanda bakica abantu bagasura akitwa akabyiyitirira akanabyigamba akabivuga aho hari ikibazo agomba gusubiza kugisubiza kandi byazagisubiza baba hari abamukoresha b'Iburayi muri Amerika bahehe abo ngabo iyo bigeze aho ngaho ibyo bamufasha cyangwa ibyo bagera bate ni ibyo kwita amazina ibitangaza ibyo ntacyo bitwaye ariko ibyo kwica abanyarwanda kubabuza amahoro amaraso y'abanyarwanda afite ku ntoki ze kubera ibyakozwe n'iyo mitwe navugaga ibyo ngibyo ni ibigomba gusubizwa byanze bikunze icya gatatu nashaka kuvuga mbere yuko njya kugakomeza ni hari ikindi cya gatatu kivuze ngo ariko yageze hano ati nari bukibaze rwose ubwo ndagira ngo mbisubirire hamwe hanyuma yageze hano ati uki ni ikindi kibazo ariko igisubizo cyacyo cyoroshye bizamenyekana uko yageze hano ariko banabwira n'abantu ko ari we wanizanye ubwo urubanza rwaba ruri hehe rwaba ruri kurinde urabizi ushobora kwizana ubishaka uzi n'icyo ukora icyo ari cyo ushobora kwizana wabeshywe ukisanga hano ubwo icyaha ni icyo kubeshya gusa ntabwo ari ikindi kibazo kuko kuva aho yavuye kugenda agera hano nta cyaha kigeze gikorwa hagati aho ngaho na kimwe abashakisha rero urumva bavuye ku cya mbere izina ritari irye bamwise bamugira igitangaza bamugira icyo yuko ibyo ngibyo nta kibazo hagati aho bamuhindura ikindi kintu bakomeje your excellency bakomeje kumufata as a hero hari ikibazo mubifiteho kuri bo nibyo navuze ko nibyo nta kibazo bafite ibyo ni impaka abantu bazajya bakerekana uko ari hero abandi bakerekana ko atari we izo mpaka zakomeza kugeza igihe nawe azasazira ntibikuraho ubutabera ibyo ntacyo bintwaye yewe igifite ubutabera nicyo hagati aho ibikorwa yagiyemo kumara kugera mu myaka icumi agambanira u Rwanda yica abanyarwanda iyi mitwe yose yitwa ko ayobora niba noneho kuyobora byaraturutse ko ari intwari ari hero ubwo bigeraho noneho bikavanga rero bigatuma n'icya mbere abantu bakibaza kugira ngo gisobanuke ariko hanyuma rero iby'uko yageze hano ibyo ngibyo hari inzego zibishinzwe mu gihugu zihiga abanza aho bari hose bagirana n'abanyarwanda uko babikora bashobora gukora bimwe bikaba mu rubanza ko babikoze hari amategeko binyuranyije nayo yaha cyangwa yahariya ariko hari ibindi bikorwa ntugire icyo usangamo inenge wavuga uti kuki mwabigeze mutyo ahubwo ikibazo kikaba ari icya nyiracyo ari we Rusesabagina ntabwo ari we wenyine uri hano
bafashwe ahubwo harabo yakoranaga nabo bagiye bafatwa nabo bari hanze bakazanwa hano barahari barahano mu gihugu ubwo nuguba ngo ndetse bazagiraho bahurira buri wese ashinje undi ibyo yakoranye n'undi cyangwa ibyo yakoresheje undi ngira ngo muzikesi ya witwa Sankara hari nabandi bagiye nabo bazanwa mu buryo busobanutse bari hano nabo baza bisubiza mu nkiko.